Hambere mu mateka, hambere mu muco iwacu mu ngo, hambere ahangaha. Ikiganiro mugezwaho na André Isaka kuri IFTV Ijwi ry'Urubyiruko. Hambere burya nta mukuru utagira mukuru we. Hambere hawe ntabwo hari hambere ntahanjye, kandi ntihari no hambere he. Hambere, ikiganiro wisanzuramo. Isaha zirageze rero, nshuti bakunze mudukurikiye, mwe turi kumwe imbona nkubone mudukurikiye kuri YouTube channel, reka mbashimire. Kandi rwose ni ibintu byiza kuba mwahisemo kudukurikira kuri IRTV 250. Namwe kandi mutari kutureba amaso ku maso ariko muri kutwumva neza aho muherereye hirya no hino, mwese ndabasuhuza. Ndagira ngo mbere y'uko twinjira mu kiganiro, mwumvise ibirango bitandukanye bibabwira ko tugiye mu kiganiro cya Wa Muco. Nagarutse ndi André Isaka mu kiganiro Wa Muco w'iwacu i Rwanda. Tugiye gukomeza guhugurana, ariko reka mbanze gato mbere y'uko twanzika, reka mbere y'uko twanzika mbanze suhuze abantu bagera nko ku 10. Ntabwo ari benshi, ni abakunzi bacu. Ndasuhuza abajya bakora comment kuri irtv.fr. Rero ntabwo ndobanuye ku butoni, nashingiye kuri icyo kintu kuko mudukurikira muri benshi, mwe mudukurikira kuri YouTube nk'uku nguku nyine turi kumwe, mwakoze subscription, turabashima cyane. Kandi namwe muri buze kwikora uyu munsi, nabyo ni ibintu byiza cyane. Mudukorere share, iyo mutanze ibitekerezo bituma turushaho gukora neza kuruta uko twabikoraga. Kuva hari watangira kumva iyi radiyo, tugamije kugwiza urugwiro, umujyo nguwo nta wundi, kandi ntitwabigeraho tudafatanije n'abanyarugwiro bake bamaze kumva ko kugwiza urugwiro ari wo musingi w'iterambere. Burya nibyo koko, iyo abantu bagwiza urugwiro burya baba bakundana rega, kandi abantu bakundanye baba bagiye gusenyera umugozi umwe, baba bagiye kureba uko baterana inkunga, bagahana amaboko. Ndavuga mu Kinyarwanda kuko tuba turi mu kiganiro cy'umuco twita Wa Muco, kuko hari ababa basigaye bawukerensa bakagira ngo ahari ntabwo ikizira kikizira. Nyamuneka nkunda kubivuga, musigeho. Mwe mukurikirana IRTV Ijwi ry'Urugwiro, nizere ko mumaze kumva ibitari bike mwajyaga mukora mutabizi ko bizira. Muramenye rero ntimuzasubire. Kandi sinze kurondogora, reka mbanze nsuhuze za nshuti z'Ijwi ry'Urugwiro. Ndagusuhuza rero we bagira ubwira Antoine, nawe Muhire Theoneste, mukunda gutanga ibitekerezo byanyu kuri irtv.fr. Ntabwo ndi kwibuka neza aho muherereye, ariko ndagusuhuza nawe Ihita Batuma Innocent, Rurinda Oscar, Tuyizere Bernadette, Bernard mumbabarire, Nkurikiyinka Yusufu, ariko akunda gushyiraho izina rya Joseph. Kandi nawe Mugabo na Louis, wowe ndabizi uri Bruxelles, na bene gusenga Yves, mukomeze mukurikire gahunda zacu kandi ibitekerezo byanyu biratunezeza. Uyu munsi, mbere y'uko nza kwinjira mu biganiro tugiye gushyira hano ahangaha hasi tukabiganirira hamwe, ndabanza nsobanure amagambo nk'abiri cyangwa atatu abakunzi b'Ijwi ry'Urubyiruko bagaragaje yuko abagoye. Hari uwabajije ati: "Ko muvuze ngo turakungitse, gukungika ni iki?" Iryo jambo nararivuze kuko naje gukurikirana nsanga narivuze mu kiganiro cy'ubushize. Gukungika bishobora gukoreshwa bivuze yuko byakoreshwa mu buryo bubiri, bishobora kuba ari uburyo bwiza cyangwa mu buryo bubi. Iyo umuntu akungitse ikintu biba bivuze ko aba yagisubitse, aba yagisubitse, ugakungikira ahantu runaka. Ubwo nibyo abavuga ururimi rw'Igifaransa bavuga ngo ni ugushaka ahantu bashyira akadomo. Ndabivuga mu rurimi rwacu, ariko abazi Igifaransa muzi iyo mvugo ko ibaho yo gushaka aho utudomo. dushyirwa. Ngibyo rero uko ni ugukungika. Kandi hari n'ikindi gihe abantu bashobora kuvuga iryo jambo bavuze bati runaka na runaka barakungitse. Icyo gihe biba biri mu buryo butari bwiza, baba bashatse kuvuga ko bafitanye ubucuti ariko butari bwiza, aribyo bita mu Kinyarwanda kindi cyiza agakungu. Burya rero ngo agakungu sinzi ko kagenza imbwa, muze kumbabarira ntaza gutukana, ariko agakungu ntabwo ari keza. Nshuti z'Ijwi ry'Urubwiro rero, uyu munsi tugiye koko kongera dusubire turebe ibizira, turebe n'ibyo dukwiye kuziririza. Ariko ndongera gatoya mfashe ababa batinyutse kutubaza, kandi ntabwo biteye ikibazo, ntibinateye ikinegu kuba wagira icyo ubaza utazi mu rurimi rwawe. Hari uwatubajije ati: "Se buriya ko mwigeze kuvuga ngo muzatubwira ikindi, ntimutubwire icyo ari cyo?" Yadushimye avuga ko yamenye inkuru icyo ari cyo, inkuru ku nkanda yambawe n'ikindi nacyo byerekeza ku nyama. Ubwo rero sinzi impamvu yabihuje, ashobora kuba wenda abizi ariko akaba atabizi neza. Ikindi nacyo ni ijambo rivugwa umuntu akabwira undi, akabwira ati: "Uboshye ni ikindi unyimye." Nabwo aba ashatse kuvuga ni ubwoko bw'inyama. Mu yandi magambo, nihuse kugira ngo dukomeze ikiganiro, ndongera hari n'undi wasubajije irindi jambo cyangwa biri, ariko kugira ngo utangire ikiganiro, mureke ntangire ikiganiro, hanyuma ndaza kongera gusobanura iryo jambo rindi. Ariko ikindi baba bavuga iyo umuntu akubwira ati: "Wagira ngo ni ikindi unyimye," hari n'abavuga ati: Boshye hari ikindi unyimye." Ni inyama, ariko iyo nyama ikaba ari inyama yo ku itako ry'inka. Hagati aho ngaho nkeka ihene itagira ikindi, kuko ni inyama y'umuhore iba iri hagati y'izindi, hari n'abayita intaryamirwa. Ngayo nguko rero, reka rero tugire dutya tube turuhutse gato, hanyuma ngaruke dutangira. Ariko mbibutse ko twari tugeze kuri kirazira y'100, ubwo rero birumvikana ko tugiye guhera ku y'101, ariko nkunda kubibutsa yari yabanje, ntabwo nyibibutsa nonaha. Reka mbanze nduhuke gato, ngaruke mu kanya. Ariko yerekezaga ku kibumbiro, ubwo waba abyibuka abishyire muri comment, hanyuma dukomeze. Uwibuka iyo kirazira ya nyuma twari twasubikiyeho cyangwa twari twakungikiyeho, ndibaza ko nivuga gukungika noneho muraza kujya mubyumva neza. Naho mu kanya reka ndeke uwo muyugiro uzamuke utwurura imitima muri uyu mugoroba ku Ijwi ry'Urugwiro. Nk'uko nari maze kubibabwira, mbabwira ngo ndabanza mbibutse gato aho twari twakungikiye, twari twashoje nimba ariko nabivuga kugira ngo tubyumve. Hari abantu njya nkunda kunenga batakivuga ijambo kurangiza. Rwose ibyo bintu abantu bihaye by'ubushenzi, ikintu cyose cyitwa kurangiza bakacyita gusoza, ntabwo ari byo. Kurangiza ni ibintu bisanzwe bya Kinyarwanda, kandi n'abashobora kuba batekereza ko buri gihe iyo bavuze kurangiza baberekeza ku byo biyumvira mu mitwe yabo, ntabwo ariko biri. Kurangiza ni ijambo rivuga kugira ibyo urekeraho gukora cyangwa se ugeza ku musozo, ariko ntabwo buri gihe bavuga ngo aha ngo turashoje. Hari igihe uzasanga noneho na hahandi batekereza hakoreshwa kurangiza naho bahise ngo ni ugusoza. Reka da. Rero twakungukiye ku kirazira y'100 yagiraga iti: iyo umuntu agize gutya akabona agize amahirwe, abonye ahantu hari utuzi twaretse mu kibumbiro, aradufata akatwoga, niyo yaba harimo nk'utwondo, hanyuma utwo tuzi akadutera hepfo, akadutera na ruguru, nuko akabwiriza akavuga ati: Ibi ngibi ndi gukora." Ubwo muve ko yabaga asa nk'uri guterekera, akati: Mbwirize hakuno, mbwirize no hakurya, ibi ndi gukora rwose ntabwo ndi kubikora aha gusa, amarembo aruguruye." Ibyo rero byabaga bituma inka zizamubaho nyinshi. Niyo mpamvu yavugaga ati: Ndi kubikora ariko ndi kubwiriza hakuno, nkabwiriza no hakurya. Dukomeze rero, inshuti z'Ijwi ry'Urugwiro, tutangire kirazira tugiye kuganiraho z'uyu munsi. Mbibutse ko namwe mwemerewe kuba mwanyoherereza kirazira bitewe n'uko namwe mwamuzizi, tukaziganiraho, kandi nshimire abatangiye kubikora, ni byiza cyane. Kirazira ni nyinshi, nubwo ngenda nzivuga nziha amatsinda, ariko nawe iyo uzi kirazira ukayibwira abandi biba byiza. Burya kirazira kwihererana kirazira, kuko utaba ukumira ishyano i Rwanda. Rero mpereye kuri kirazira y'101 muzo nabatondekeye, ndaza kujya mu kanya ku byerekeranye n'inka n'amavuta, cyangwa se n'amavuta n'ubuki, ndaba ndi hafi aho ngaho, ariko reka mbanze nsoze gatoya ndangize ibyerekeye n'inka. Naho naravuze inka, igicaniro, gushora, ibyo kwiba, amavuta n'ibindi. Nuko uyu muntu rero yagiraga gutya akarya ibiryo bishyushye, umuntu akarya ibiryo bishyushye, cyane cyane nk'abasore, murabizi ko bashobora gushyuhaguza ibyo kurya bakabirya bashyizeho ibakwe, kandi mujye mubareka, burya baba bari mu gihe cyabo, ariko mumenye ko kizira, kirazira kikaziririzwa ko waba wariye ibyo kurya bishyushye hanyuma ukarenzaho amata. Icyo gihe rwose iyo wabikoraga watumaga inka zirwara ibisebe ku mabere, bikaba atari ibintu byiza. Murabyumva rero namwe, inshuti z'Ijwi ry'Urugwiro, abashobora kuba mwabona amata mujye muyasomeza ibyo kurya bidashyushye. Hari umuntu uherutse kumbaza ati: Buriya se ko tugiye gusomeza amata, ibi tugiye kuyasomeza ntitwabishyushye? Nti: Uramenye, uramenye, urakanyagwa, kirazira kandi kikaziririzwa. Simuvuze nzamuvumba, ariko ntabwo ibyo basomeza amata biba bishyushye rwose, ntabwo ari byiza. Niyo waba wayaguze, uramenye n'ubundi uzasubira kuyagura handi wayaguze, utazica amabere y'inka z'abandi. Nari mvuze ngo za rubanda, nari ngiye gutukana. Rero dukomeza tureba ibizira. Iyo umuntu yabaga yariye inkarange z'amashaza, hari abantu batemera ko barya amashaza n'amateke n'ibindi, tuzabigarukaho mu biganiro by'ubutaha. Hari aho nigeze gukomoza ku base b'abantu n'abandi, ariko rero araribwa se, nta ugira ngo barayarya bakayaca ku butaka, mu Kinyarwanda niko bavuga, cyangwa bakayarahira aho twinikaga. Ariko iyo wabaga wariye inkarange z'amashaza, icyo gihe nawe waziraga kunywa amata ayo ariyo yose, yaba inshyushyu, yaba amirire, yaba ikivuguto, yaba amacunde, yaba umubanje n'ibindi. Ubwo abatazi amoko y'amata muze kuza kubazanya. Icyo gihe icyo bita inshyushyu, amirire, amacunde, ikivuguto, umubanji n'ibindi, simvuze amasuti. Amata agira Ikinyarwanda kitoroshye. Iyo umuntu rero wariye inyama, akarya inyama kandi akarya inyama z'inka, uretse ko no muri rusange nongeho ngo z'inka muri rusange, n'uwariye inyama gusa, ariko ukarya inyama z'inka yishwe n'ubutaka. Ubutaka ntabwo ari iki gitaka cyo hasi mw'abana mwe, ikireka nkisobanura, ni indwara mbi cyane, nayigereranya na Ebola ku bantu. Nimba Ebola muzi ibyo ari byo, ntabwo ari nka Covid kuko yo yabaga ikabije. Iyo umuntu yabaga abonye inka yishwe n'ubutaka akayikurikirana akayirya. Bagombaga gukora icyo bita kwirabura, kuko iyo yabaga yiriye nawe yarapfaga. Ni ikintu cyabaga giteye ubwoba kumva umuntu yariye inka yishwe n'ubutaka, yarapfaga bidakuka. Ndetse mbibutse ko abakuru mwe murabizi, iyi nka yishwe n'ubutaka barayihamba kandi bakayihamba kure, kuko aho bayihambye n'iyo batayihambye neza n'iziharishije nazo zandura indwara y'ubutaka. Niyo mpamvu iyo ndwara nyigereranyije na Ebola. Ni indwara mbi cyane kandi igeze mu nka iba irazimara rwose, iragatsindwa. Wowe udukurikiye, ntizakugerere mu mashyo. Iyo umuntu ariye inka yishwe no gutemba, hari ukuntu nk'imfizi zigira zitya ziri ku ibuga zikarwana, cyangwa se ababaga bagishoboye kuragira mu misozi, urukiga rwose n'amayaga, kandi nawe burya ntimugire ngo aroroshye, nayo arimo imisozi itari mike. Iyo wabaga wagize ibyo byago hanyuma inka yawe igatemba, birumvikana barayiryaga, ariko uwayiryaga yarwaraga ibyo bita ibirashya. Ibirashya rwose byaramwitabiraga bikamuzonga, kereka iyo babanzaga kuyigangahura. Ubwo rero ubwo mvuze kugangahura, reka nkomeze mu kanya mvuge no ku byerekeranye n'iyishwe n'inkuba. Ariko iyi nkuba yo byabaga birenze, narayigeraho nongere nsindagire iki kintu cyitwa ibirashya. Byabaga ari ibintu bifata mu maguru, umuntu ntashinge ngo ahamye, ugasanga nyine wavuga ko yiteye nk'umwaku. Sinibutse ijambo Abaganda bakoresha iyo bashaka kuvuga ko umuntu yakoze ibidakorwa hanyuma akaza kurwara indwara yo gususumira. Nimbyibuka ndaza kurivuga. Niryo rijya kumera nk'ibi bita ibirashya. Iyo umuntu nanone kandi yabaga agize ibyago inka igakubitwa n'inkuba, nabyo nari mbivuze mu kanya, byabaga ari ibintu bidasanzwe bibayeho, ariko bagombaga kuvuza nyine ingoma. Birumvikana umwami yabaga yamanutse, bakagangahura ya nka bakayirya, kuko cyaraziraga kikaziririza. Iyo babaga bayiriye byashoboraga, nako ntabwo byashoboraga, byatumaga inka zasigaye n'ubundi inkuba igira itya ikaziraramo. Mureke rero nitse gato, kandi noneho ngaruke mu kanya tuvuga ku mavuta n'amata by'umwihariko. Kandi turagenda twungurana ibitekerezo kuri iyi ngingo. Abari twandikire turabashima cyane, muze gukomeza muduhe ibitekerezo. Abatwereka ko muri online nonaha namwe rwose ni byiza cyane, biterwa nuko mwakoze subscription. Abayikoze ni byiza, namwe muri kutwumva ariko mutarayikoze, nimugende mudakoze subscription, mwiyandikishe. Kandi mbere gato ko nduhuka, reka mbibutse uburyo mushobora kutwumva mudakoresheje internet mwe muri hirya no hino. No guhamagara telefone, ugahamagaza telefone iyi ngiyi isanzwe ntoya ku +15 18 89 61 51 6. Iyo uhamagaye iyo nimero uratwumva, ubanza kumva ijambo riguha ikaze, birumvikana ugahita ukomereza aho radiyo igeze bitewe na gahunda igezemo. Ariko ni ibintu byiza cyane, ushobora kudukurikira ugakurikira Ijwi ry'Urugwiro ukoresheje telefone ntoya wibereye mu mirimo yawe. Ngayo nguko, mureke nitse nsome ku mazi, hanyuma ngaruke mu kanya tureba ibindi bizira ku mata n'amavuta. Burya ntibisigana, kandi bibaye byiza amata abyara amavuta. Ntabwo ndafata ibiruhuko birebire kuko dufite ibintu byinshi byo kuganira, kandi wadukebuye atubwira ko umwirongi rwose uryoshye, ariko twajya tuwushyiramo akanya gato, ahubwo tukaza kuwushyiramo dusoza. Ndabikora nk'uko nguko, iyo duhaye igitekerezo turacyubahiriza. Hazagira undi wumva kitaryoshye nawe yatubwira ko twagihindura, tukaba twagihindura, kandi tukabanza tukabijyaho inama. Rero wowe nemereye ko tuzajya dushyiramo umwirongi mu mwanya urambuye. Kandi kubera ya ntego twavuzeho ubushize, uburyo urugo ruvuza umwirongi nta mujura urwisukira. Rero iyo uri gukurikirana Ijwi ry'Urugwiro mu mugoroba nk'uyu nguyu, bitewe n'aho uherereye, ukazamura volume, umujura kumva ufite umwirongi, agira ngo ni nawe uri kuwuvuza, ntamenya ko turi kuwuvugiriza muri studio. Hanyuma akavuga ati: "Babanyagwa uyu munsi ntibagohetse," bimuca intege agataha. Ubwo uwo munsi ukaba urarusimbutse, abajura ntibakiguteye. Narivuze nti rero ngiye kwegera noneho amata n'amavuta. Bantu mufite ibyo kurya birimo ibirunge muri uyu mugoroba, muryoherwe, kandi namwe muri buze gusomera amata ibyo muri bufungure, muze kubibuka ko kizira kikaziririzwa gusomera amata ibyo kurya bishyushye, kuko bitera inka kurwara ibisebe bikabije ku mabere yazo. Ibijyanye rero n'amata n'amavuta, umuntu burya, uyu muntu ngewe nawe tuzira kuba twagira gutya tugahereza undi mugenzi wacu amata tuyarengeje amashyiga. Ibyo bintu ntabwo byumvikana, ni n'ubushenzi. Urumva ko nta nubwo bisa neza, ariko kirazira kikazirizwa, kuko ibyo bintu bikenya inka. Kandi iyo umuntu iyo agize gutya akaraza amata cyangwa akayiriza mu nzu, birumvikana no kuyaraza aba yaraje mu nzu, mumbabarire gatoya, maze agasanga yagize ibyago yahindutse amaraso. Hari igihe umuntu yigeze kutubaza ati: "Se iyo umuntu bamuhaye amata akaruka amaraso, ari uwo bahaye amata akaruka amaraso n'uwayamuhaye, ubwo umugome aba ari nde?" Ntabwo aba ari bake cyangwa abenshi ntabwo bumva icyo biba bishatse kuvuga. Urumva nawe baguhaye amata yera ukayanywa, mu kanya ukaruka amaraso. None se ubwo umugome yaba ari uwayaguhaye, cyangwa umugome yaba ari wowe uruka amaraso baguhaye amata yera? Ibyo bintu rero byabaga bibaye, ukaba wagize utya ukaraza amata cyangwa ukayiriza mu nzu, ukaza gusanga yabaye amaraso, waratabaranyaga ayo mata ukayabuganiza ku gicaniro, nuko ukareba n'isubyo ukayasukaho kugira ngo inka zidapfira gushira. Urumva ryabaga ari ishyano. Isubyo rero burya naryo riza muri kamaramahano zitandukanye. Mwibuke ko iyo umuntu ari gusuka amata, cyangwa se iyo umuntu ari gukura amata mu kintu ayashyira mu kindi abishaka, babyita kuyabuganiza. Kandi amata yameneka batabishaka bakabyita kuyabogora. Bayasuka batagamije kuyabika, nabyita nko kuyamena atakiri meza, icyo gihe ho bakabyita kuyabikira. Iki gihe rero iyo babaga bafashe aya mata bakayasuka ku gicaniro, ntabwo babyitaga kuyabikira, kuko bavugaga ko akiri meza. Bayabuganizaga ku gicaniro, hanyuma bakayabikira ku isubyo kugira ngo inka zidapfira gushira. Kirazira rero, umuntu azira kunywa amata ahagaze. Ibi abatari bake murabizi, bavuga ko iyo unyweye, kandi nibyo kuko tukiri abana batubuzaga cyane, ndetse warangara ukajya kumva ukumva ikinyafu ngicyo ku mabuno, ugahura n'ibibazo. Kirazira kikazirizwa ko umuntu yanywa amata ahagaze, kuko iyo ubikoze uba wisurira kuzagwa kure, ukaba umugwagasi. Kirazira rero kandi nko kunywa ubuki hanyuma ukabunywa wanyoye amata. Ibyo bintu ntabwo ari byiza, cyane cyane amata y'amacunda. Iyo wabaga wanyoye ubuki ugashyiraho amata y'amacunda, byaraziraga cyane, kuko ibyo bintu byari bibi, byari ubushenzi, nawe urabyumva. Byicaga imizinga, inzuki ntabwo zongeraga guhova neza, byatumaga utongera kubona ubuki. Ntabwo ingaruka zabaga ku nka, ahubwo zabaga ku mizinga. Umuntu iyo ashaka kondora igisabo, igisabo bashatse kucyondora, reka mbisobanure kuko hari hatagira ngo hataza kugira abagira ngo igisabo kirarwara. Kucyondora bivuze ko cyabaga ari ubwa mbere kigiye gukoreshwa. Ubwo babaga bagikosheje, kuko kitagurwa bamwe babaga bakosheje igisabo. Ubwo reka mbivuge mu Kinyarwanda cyiza, babaga baguze igisabo kikiri gishya. Abasaza n'abandi mwese mukuze mumbabarire, ndagira ngo abana batwumve neza, kuko sindasobanura ijambo ngo ushyiremo n'andi amagambo agoye. Bakajya kucyondora, bakajya kugitangiza gukora. Ntabwo bakijyanaga mu mugezi, kuko ntabwo amazi y'umugezi bayondoza igisabo, oya rwose. Ahubwo bagendaga bakajya kwibuga ku mazi y'inka, akaba ariho bacyondorera. Babaga rero basuriye inka nabi iyo babikoraga gishenzi, bakacyondoza amazi yo mu mugezi. Umuntu ugiye gucunda amata, gucunda amata mwabana mwe, ni igikorwa gikorwa bafashe amata bakayashyira mu gisabo, ndabyita kuzunguza se, bagacunda. Ubwo ni ugusunika igisabo bajyana imbere, bagarura inyuma. Babaga bagisasiye neza ku buryo kidashobora kumeneka. Mwibuke ko cyabaga ari igicuma, nubwo cyabaga ari kinini. Byasabaga rero ko babikorera ahantu habona, kikazira kikaziririzwa gucundira ahantu hatabona. Akenshi rero bacundiraga mu irebe ry'umuryango, aho urumuri ruturuka hanze. Nta mashanyarazi yabaga ahari ngo twibaze ko bigiraga iyo ngiyo ikambere hanyuma bagacana amashanyarazi, ahubwo bazaga hafi ku muryango, mu irebe ry'umuryango, bagacundira hafi aho ngaho ahari urumuri. Kirazira rero kikaziririzwa gucundira ahantu hatari urumuri. Umuntu burya nanone azira gucundira amata y'inka z'ingabane ku buriri. Inka z'ingabane ntabwo wafata amata yazo ngo uyacundire ku buriri, ntabwo ari byo, ntabwo ari ikinyabupfura. Ahubwo yarabanzaga akazana agati k'umushyigura, noneho kagati k'umushyigura akaba ariko yifashisha akagapfundika ku gisabo. Noneho ako gati ntabwo kabaga ari igiti kinini, mu byumve. Ako gati noneho kagashyigura amata, akavamo amavuta menshi. Iyo bitabaga bigenze bityo rero, ngo havagamo amavuta make rwose. Muri ko cyabaga nacyo atari ikintu kizira, kuko ikintu cyose kitabaye cyiza kiba kibaye ikizira. Kirazira rero kandi ko umuntu acundira ku buriri, kuba ari ugukenya nyir'ubwo buriri. Niyo mpamvu nubwo nari mvuze ngo basasiraga igisabo, ni akantu bagisasiraga. Nsuhuze umusore twabanye igihe kitari gito, Siriyake, wari uzi gucunda cyane, yari abizi. Nubwo bamwe bibaza ko gucunda wari umurimo w'abadamu gusa, ntabwo ari byo. Ntabwo kizira ko abagabo bacunda, nta nubwo kizira ko n'abakobwa bakama inka, ndetse n'abagore ntikizira ko bayikama, kuko iyo bagiye kuyikama nta mugabo uhari, bakikira umwana w'umuhungu ku bibero bakayikama. Nari ngiye mu bindi byinshi, ibyo nzabigarukamo hanyuma. Rero umuntu ucunda, iyo agize aho anyarukira cyangwa se akaba abaye nk'unaniwe, niko nabyita, agahereza undi ngo amwakire, ajya guhaguruka akagira akantu k'umugenzi akora, niko ngiye kubasobanurira. Ajya guhaguruka akunamira igisabo, akandi akaba yabanje gushyiraho igipfunsi, agashyiraho ibipfunsi byombi, nuko akaba atumye amata akomeza kumvira undi ugiye gucunda, ndetse agakozaho n'umutwe. Sinzi ko nabikora ndi muri studio ngo mibone. Ibipfunsi akabishyiraho, akunama, agakozaho umutwe, bigatuma amata akomeza kumvira undi ugiye kumwakira akayacunda. Kandi niyo yabaga agiye ntawe asigiye igisabo, byatumaga amata amenya ko uwayacundaga hari aho agiye, akaba atuje, ntasubire inyuma, ariko nabyita. Rero kirazira kikazirizwa ko wabaga wahaguruka cyangwa ngo uhereze undi igisabo udakoze uwo mugenzi. Ibyo byose yabikoraga atarahaguruka, kandi icyo gihe yaranabanzaga akazirika igisabo, akabona gushyiraho cya gipfunsi n'umutwe. Impamvu nari munyivuze, ariko reka nongereho, ni ukugira ngo havemo isoro ry'amata rinini, kugira ngo igikorwa kitaza kugenda nabi, rize kungana n'ibyo bipfunsi byombi, cyangwa se rize no kungana n'umutwe we. Ubwo rero babandi dufite imitwe minini, murumva ko twabaga dushobora kubona. Isoro rinini, isoro ni ikibumbe cy'amavuta. Mwabana mwe, ntabwo ndi buze gukomeza kubisobanura, kandi nshimira ababyeyi musobanurira abana. Reka nitse gatoya, ngaruke mu kanya dukomeze tuganire kuri izi kirazira. Naho mu kanya reka twumve iyi ndirimbo itwumva imitima, umwirongi turawushyira mu kanya. Umwanga kurutwa we, tambuka neza amazi ya Rwema we, shindagira se mutanga mundu we, ye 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 ye. Ribogaboga we, irya bugowe n'Imana we, izira umuteta bikwiye we, ye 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 byano bisa n'ibyansi we, bimaze koga ku gasusuruko we, ngwino ikirangire mu batoya we, ye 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 ye. Wasesuwe n'imbabazi we, iyizira umwiza wariboye we, teba neza uwanogeye bose we, ye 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 ye. Arajigika k'igikwiye we, garagaza iby'amamanzi ya mwiza we, uw'ingabire Imana yatatse we, ye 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 ye. Ambara inkindi mutangampundu we, garara ingingo neza ababyeyi we, tambuka neza tukuririmbe we, ye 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 ye. Neza igikwiye inyamibwa we, ye ikirenga waruse bose we, tagariwanyu. Reka rero dukomeze. Umuntu iyo amaze kuresa amata, ubwo aba ari gucunda, ntabwo ahita asobanura gutyo gusa, ahubwo iyo umuntu amaze gucunda akumva mu gisabo ko amata noneho yabyaye amavuta. Navuze kare ngo ibibaye byiza amata abyara amavuta, ni ikintu cyiza. Icyo gihe mbere yo gusobanura amavuta n'amata, icyo gihe amata yaba amaze kwitwa amacunde, abanza gupfundikaho igikangaga. Igikangaga ndumva muzi urukangaga icyo ari cyo. Ibyo abikora kugira ngo amavuta ataza gusubira inyuma agatuba. Rero kirazira kikaziririzwa yuko umuntu yasobanura amavuta n'amata atabanje gupfundika igikangaga ku gisabo, agipfundika ku ijosi ryacyo kugira ngo mwumve ibyo ari byo. Reka nshyire ifoto y'igisabo ahangaha. Nakunze kuvuga igisabo, wenda wasanga abana batazi igisabo icyo ari cyo, ariko dore igisabo ngicyo. Iyi foto murabona ko rwose, reka mbe naretse ibanze itindeho, hanyuma tubone gukomeza. N'ubundi niyo yabigumyeho, turi kuvuga ibyerekeranye n'igisabo, ntacyo bitwaye. Umuntu uri mu rugo babikamo amavuta, urugo rw'abatunzi byanze bikunze ruba rurimo amavuta. Iyo bumaze kugoroba yirinda kuvugiriza. Ntabwo ari byiza kuvugiriza bugorobye no muri rusange, kuko bihamagara inzoka mwabana mwe, ariko noneho kiranazira kikazirizwa kubikora mu rugo rubikwamo amavuta, kuko iyo uvugirije bumaze kugoroba mu rugo rubikwamo amavuta, ntabwo aba acyuzuye muri ka kabindi bayabitsemo, aratuba rwose, cyangwa se mu rwabya. Ubwo rero mwumve ko kizira, ntihazagire umuntu ubikora, atazatubya amavuta bitewe no kuvugiriza mu rugo rubikwamo amavuta. Umuntu burya rero iyo acigatiye amavuta, ariko akagira gutya akamucika ari aho mu rugo, akikubita hasi aho ngaho mu rugo, ni ishyano riba riguye, murabyumva. Abakoze rwose ikintu gikomeye, abasuriye nyir'urugo kutazatereka imfizi. Ntabwo uba ukibyaje ikimasa kizaba cyiza kibe imfizi, kandi harimo n'uko nawe urakenyuka nawe ubwawe rwose, ibyo bintu biragukenya. Kirazira rero kikaziririzwa ko waba ufashe cyangwa se ucigatiye amavuta ngo agucike yiture mu rugo. Icyo gihe iyo uyacigatiye urigengesera cyane, kuko ushobora gusema nyir'urugo, kutagira imfizi ndetse no gukenyuka. Umuntu azira kujisha igisabo hejuru y'uburiri. Iyo Igisabo nakiberetse kare. Igisabo rero, kugira ngo bagicungire umutekano, mwabana mwe, bakibikaga mu kintu cyitwa injishi. Injishi, kugira ngo wumve neza ibyo ari byo, hari akantu k'urudandi mujya mushyiramo baro, cyangwa mugura baro irimo iyo kakiri gashya nk'agafire, niko bita injishi mu Kinyarwanda. Injishi kandi ni nyinshi, hari niyo bajisha nk'iri gukamwa, ntimugire ngo ndabivanze. Iyo njishi rero, iyo babaga bashyizemo igisabo, cyaraziraga kikaziririzwa kukijisha hejuru y'uburiri, kuko byatumaga nyiri kuryama kuri ubwo buriri arara arotaguzwa ijoro ryose. Kikazira kikaziririzwa rero kujisha igisabo mu rugo rurimo imfizi, ntabwo byakoranaga. Ngo ibyo bintu iyo wabaga ubikoze rwose, byatumaga iyo mfizi ipfa amarabira. Uwagiraga gutya agakora ishyano akamena igisabo, iyo yabaga ari umugabo cyangwa se akaba ari umugore, nta bindi, nta kindi babaririzaga, yaragitwitiraga, nta kundi. Mu kindi Kinyarwanda cyiza, barwaraga ibyo bita urushwima. Umuntu wabaga uri mu gikorwa cyo kosa imyotsi, kosa imyotsi ni nko gukora umubavu, ni igikorwa cyakorwa kugira ngo bongere impumuro nziza mu mavuta yo kuzisiga. Ubwo rero nsinzi ko ubu tugifite abantu bashobora gukora uwo murimo. Ntabwo amavuta y'inka bayisigaga ahumura kuriya abenshi muyazi, bitanabaryohera, ariko dufite abana b'abakobwa i Rwanda bayisiga uko yakabaye, kandi ndabashima kuko bayavangamo n'umubavu wa kizungu ntibigire icyo bibatwara. Hambere rero, kuko babaga bagomba kongera uwo mubavu mu mavuta bakoresheje imyotsi, bakabyita kosa. Iyo wabaga uri kosa, iyo myotsi ikagira gutya ikakuzabiranya, ikaba iri myinshi, cyaraziraga kikaziririzwa. Ntabwo wageraga gutya ngo wihanukire uti tse, oya, ntabwo witsamuraga, kuko iyo wabaga witsamuye umubavu ntabwo wabaga ugikoze, ubwo wabaga wishe umuti, umugani wa ba basore. Cyaraziraga rero ko iyo umuntu anyuze ahantu mu ishyo ry'inka, cyangwa se niyo yaba ari imwe cyangwa ebyiri, ngo imukubite ubusenzi bwayo cyangwa se umurizo, maze ngo akomeze yigendere, oya, cyaraziraga rwose. Yagumaga aho ngaho agategereza yuko iyo nka yagaruka ikongera ikawumukubita, cyangwa se indi ikazana wenda ikawumukubita umurizo, ubwo ikaba iramuziruye. Yaba yigendeye rero, icyamukurikiraga, mwabana mwe, ni uko iyo yabaga ageze imuhira iwe cyangwa iwabo bakamugaburira, ntabwo rwose yaryaga ngo ahage, ntabwo yagiraga aho atereye, yumvaga ibyo ariye ntaho bimugeze. Umuntu utunze inka nanone, iyo yajyaga gutiza umuntu intorezo, ishoka, nigeze kuyibereka ubushize, nta n'icyo bintwaye, reka n'ubu nyibereke. Ishoka burya igira amazina menshi, mwabana mwe: bayita ishoka, bakayita indyankwi, bakayita indyabiti, bakayita intorezo, yewe igira amazina menshi. Niyo mpamvu umwana ufite amazina menshi bamuvugiraho bati gafite amazina nk'ay'ishoka. Ngiyi rero ishoka, ngiyi intorezo, dore muri kubireba ku mafoto hano. Ishoka rero ni igikoresho gikomeye, ndetse mu muco wa Kinyarwanda ntiyatizwaga n'umuntu ubonetse wese. Ntabwo wari kuba wagenda ngo ugere mu rugo rwa runaka ngo uvuge ngo ntibagutize ishoka cyangwa indyankwi bayiguhe uko biboneye. Ndetse na nyir'urugo iyo yabaga agiye kuyiguha, yarabanzaga akayimenesha urugo, mbese agasa nk'uyisesetse mu rugo by'umugenzo. Ntabwo yari kugutiza intorezo atabanje gukora icyo kintu. Iyo yabaga abikoze atayimenesheje urugo, inka ze zapfiraga gushira. Urumva rero cyabaga ari ikintu kibi cyane. Niyo mpamvu intorezo bavuga Abanyarwanda ko idatizwa n'umugore. Umuntu ukandagiye intobo, intobo ntabwo napfa kubona ifoto yabyo, mwihangane, ariko intobo ijya kumera nk'urutoryi, ariko ntabwo ari urutoryi kuko yirasharira cyane. Iyo ukandagiye intobo igatoboka, icyo gihe wafataga urutumbwe ukaruseseka mu ntobo. Icyo gihe wabaga wanga ko inyana zagushiraho, kuko wabaga nyine ukandagiye intobo ikameneka. Iyo umuntu yabaga akandagiye intobo y'umucucu, kuko intobo zabaga ziri amoko menshi, hari intobotobo, hari imicucu, izo zabaga zisa n'icyatsi, izindi zaranahishaga zigasa n'umuhondo. Abazi intobo. Ntabwo rwose nzi ko napfa kubona ifoto y'intobo ngo nyibereke mwabana mwe. Mwihangane, ninyibona nzayibereka ubutaha. Kandi uwaba ari muri Afurika ashobora kubona iyi ntobo, azayifotore ayinyoherereze, nziyerekera abana intobo ndetse n'umucucucucu. Rwose umuntu wazabinkorera yazaba agize neza. Nshimire n'abajya bamfasha kubona amafoto anyuranye, abana bakamenya intobo uburyo zitandukanye, kuko si byiza kubabwira ko ari intoryi. Yego bijya gusa, ariko ntabwo intobo ari intoryi. Icyo gihe rero iyo umuntu yabaga akandagiye intobo y'umucucu igatoboka, ngo yabaga ari bupfushe inka cyangwa se akaba ari bupfushe umuntu, yabaga avuga ati karabaye. Kubizurura rero byabaga ari ukureba ya ntobo ukayitamika ipfundo ry'umwenda cyangwa se urutumbwe, ukayereka inka ziri kurya, ukagira uti urice muri ziriya, mbese wa muvumo wayo ukawerekeza ku nka, cyangwa se uti dore izawe ni ziriya. Icyo gihe wabaga ugize uti bitaza gusema umuntu wanjye. Abashatse iyo ntobo bayishyira, ababaga babishatse kandi iyo ntobo bayishyiraga mu mwobo w'umurerajuru cyangwa bakayijugunya hagati mu nzira y'amayira abiri, uyirenze akaba aba ari we ukukana ibyo byo gupfusha inka cyangwa se umuntu. Ibi bintu hari abakeka ko ahari wenda bitari byo, ariko kirazira kikaziririzwa, nuramuka ubonye intobo mu mayira abiri ntuzayirenge, ejo utazagira gutyo ukabona ibyago birakugwiriye kandi byari iby'abandi babyikuyeho imihamuro yabo bakayita aho ngaho, hanyuma ikagira gutya ikaba ari wowe ikurikira. Mugenzi wanjye rwose arakoze, ambwiye ko ifoto y'intobo ayibonye. Urabona ko ari ngiyi, dore ngiyi ntobo nababwiraga, ibyayo nari maze kubiganiraho. Ngiyi ntobo ni iyi ngiyi. Reka dukomeze. Iyi ntobo ariko ikaba ari iyo mu mucucu. Impamo Impamo ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho na ERTV. Ni impamo. Ni ikiganiro muzajya mwumvamo ubuhamya, Karaye kambajije papa mama ari he, maze ndirengagiza. ndetse n'inkuru zabayeho, true story. Ni impamo. Inshuti z'Ijwi ry'Urugwiro, muri kutwandikira munyuze mu nzira zitandukanye, turabibona kandi tunezezwa no kuba muri kumwe natwe. Reka nshakiye aho nitsa gato hanyuma ngaruke mu kanya, ariko ntabwo nagenda ntababwiye yuko umuntu w'umutunzi akunda gutereka urwara rw'agahera. Burya ntimukabona abantu barutereka ngo mugire ngo umuntu w'umutunzi akunda gutereka urwara rw'agahera ngo rumusurira neza ntazashire ku nka, bituma inka ze zitazashira. Kirazira rero kikaziririzwa yuko umuntu w'umutunzi aca inzara ze ngo aziheraheze. Ni byiza ko atereka urwara rw'agahera kuko bimusurira neza inka ze akazazihorana. Nimba rero iwanyu mwahoranye inka ubu zikaba ntazikihaba, uzasubiza amaso inyuma urebe, wasanga umubyeyi wawe cyangwa se umwe mu babyeyi bawe atarigeze aziririza iki kintu, kuko ni ikintu abantu basuzugura, ariko kirazira kikazirizwa kuba utunze inka hanyuma wowe ugaca inzara zawe ukaziheraheza uhejeje za nka zawe. Mureke nitse gatoya hanyuma ngaruke mu kanya, kandi mbabwire ko tumaze igihe kitari gito turi mu kiganiro. Ubwo rero mu kanya turagaruka turi gushaka uburyo twajya mu bitekerezo by'abatwandikiye no gusuhuza inshuti zacu, turebe aho twacukiriza ikiganiro cy'uyu munsi, tuzakomeze mu kiganiro cy'ubutaha. Ariko uyu munsi turagerageza tugere wenda nko kuri kirazira y'135 cyangwa se 140, biraterwa no ku mwanya urabungana. Inshuti z'Ijwi ry'Urugwiro mudukurikiye muri hirya no hino, mukomeze mubane natwe, kandi tubashimire cyane mudukurikiranye kuri YouTube. Ibitekerezo byanyu biradushimisha, kuba muri kumwe natwe nizo mbaraga zidutera gukomeza kubategurira ibiganiro byiza nk'ibi, kandi tujye turushaho gukomeza kugwiza urugwiro. Nibyo koko, u Rwanda n'u Burundi ni amazina abiri akomoka ku nshinga zisa, ariko u Rwanda rukaba rwo rukomoka ku nshinga nyine ya kera itagikoreshwa mu buryo bwose. Bayikoresha kuri ubu mu bacuruzi, niho bavuga ko bari gukora imyando, bari kwanda ibijumba, bari kwanda amateke, biba bivuga kurunda. Hanyuma Ikirundi cyo kiracyakoresha ijambo kurunda, riravugwa hirya no hino. Kurunda ni ukwegeranya ibintu nyine. Nanone niho u Rwanda n'u Burundi bihuriza kuba bifite izina rikomoka ku nshinga zisa. Ngayo nguko, uzumva yuko twavuze ibitari byo azarebe nomero zacu cyangwa twandikire, hanyuma tubiganireho turushaho gusobanurira abantu, kuko hari abavuga ko kwanda bivuga kwagura, kandi rwose ubwo baba banyuranije n'iyo nshinga ivuga kurunda imifungo cyangwa se gufunga imifungo n'imyando n'ibiki. Ubwo umwando utakiri umufungo, ahari wenda ubwo inshinga izaba yarahindutse, simbizi, ariko naho bihurira. Warakoze wowe wabitwandikiye, Kanyemera, nizere yuko usobanukiwe. Ndizera ko kuba twumvise umwirongi kuri aya masaha kandi tukumva umwirongi mu buryo burambuye ari byiza, kuko ni igitaramo tuba turimo. Yego, turacyari ku mugoroba, abadukurikiye muri mu karere ndibaza yuko namwe mufite amasaha adakabije kuba nk'aya yacu, kandi abadukurikiye ari ku manywa mwihangane. Icyo njya mbuza abana gukurikira cyangwa se ko bakora, kuko kizira ni uguca umugani ari ku manywa. Nari maze rero kugira aho mvuga ibyerekeranye n'ukuntu umuntu iyo atunze inka kugira ngo zitazamucikaho yirinda guca inzara ngo aziheze, kuko aba ari guheza itunga rye nk'uko Abarundi babivuga. Njya ngira intizi kirazira tuzisangiye n'Abarundi zitari nke, ndetse nshimira inshuti zanjye z'Abarundi tujya tuganira, abo dufitanye ubucuti bisanzwe, nkabaganiriza kuri zimwe muri zo nkumva nabo bazizi nk'uko nguko. Mu kanya ndaza kwerekeza ku yandi matungo, reka nshake aho nkungikira ibyerekeranye n'inka, ariko tuzagenda tubigarukaho igihe kitari gitoya, kuko inka n'umuco w'Unyarwanda na kirazira, amata, amavuta, n'ibindi nk'ibyo, ubuki, umubyeyi w'umudamu, bikunda kugarukwaho cyane muri kirazira z'umuco w'Abanyarwanda. Iyo umuntu yabaga agize gutya akagwirwa n'amaraso, njye biri mu byatumye ndeka gukina umupira w'amaguru. Nisanze mfite amaraso ku mwenda nakinanaga ntazi aho yaturutse kandi ntanakomeretse, bintera ubwoba. Murabyibuka ko hari igihe twabaga tutazi n'uburyo amaraso yanduza indwara zinyuranye ashobora kugera ku muntu. Mbibonye ndavuga nti ibintu ntabwo ari iby'u Rwanda, niko tujya tuvuga, ntabwo nakwihanganira kubona nshobora kwisangaho amaraso ntakomeretse kandi ntazi na nyirayo, ejo ntazanakomereka amaraso yanjye akivanga n'ay'undi, nshobora kuba narabaye ikigwari simbizi. Ariko ngicyo kimwe mu byambujije gukomeza gukina umupira w'amaguru, kandi najyaga nkugerageza aho ni hambere nkiri umusore. Ariko Ikinyarwanda kivuga ko iyo umuntu agize gutya akabona afite amaraso yamuguyeho atazi iyo yaturutse, byamushimishaga kuko byabaga bimusurira kuzatunga inka nyinshi. Ndetse reka mpfundikire kuri icyo ngicyo, hanyuma ntangire njye ku by'andi matungo, kandi nze no kuvuga no kudusimba. Gusa nuko iminota yamaze kudushirana, ariko tuzakomeza no gutaha, nta kibazo. Ngiye noneho kuvuga ku byerekeranye n'umuntu n'ihene, kandi mbabwire ko ngeze mu gice cya 7 muri kirazira namaze kubegeranyiriza. Mu bice 6 bitambutse nari ndi kwibanda cyane ku bantu n'abandi, ndetse ku bantu n'inka. Noneho ubu ngubu ntangiye ku muntu n'ibindi bikoresho, cyangwa se andi matungo, cyangwa se n'utundi dusimba. Ahangaha ngiye kubanza kuvuga ku muntu n'ihene. Dore ngiyi ihene, abana batazi ihene, ihene dore ngiyi, dore ngizi ihene bavuga zigira amazina atandukanye. Ngira ngo iyi foto imaze umwanya utari muto muyireba, navugaga ndi inyuma yayo, ariko ngiyi ihene tugiye kuganiraho. Rero umuntu iyo aguze ihene n'undi, haba ku isoko, haba n'ahandi, hari ikintu gikomeye, abakuru murabizi, abato namwe ngaho nimukimenye, hari ikintu baziririza kandi bakacyitondera cyane. Ntawe utwara ikiziriko wenyine, yaba uyiguze n'uyigurishije barakigabana. Impamvu ni ukugira ngo iyo hene izororoke kandi bose bazatunge batunganirwe. Ako kantu rero nizere ko mugatahanye. Bana, mujya kugurisha ihene mushaka amafaranga yo kugura udukoresho mugiye gutangira ishuri, mujye mwibuka ko ikiziriko mwayijyanyemo uko cyaba kimeze kose mugomba kukigabana. Niyo bakuraho akantu gato gutya bakakaguha, ariko ntugendere aho ngaho. Umuntu iyo yonerwaga n'ihene, aka kantu nashatse kureka kukababwira, ariko reka nkavuge, nta kundi. Nyamuneka mumenye ko kizira kikaziririzwa, ntabwo ari byiza ibintu ngiye kubabwira, ntihazagire umuntu ubikora, ni bibi cyane rwose. Iyo umuntu yabaga agize gutya ihene ikamwonera, akaba ari umunyegomwa, akaba atifuza ko nyirayo akomeza kuyitunga, yarayifataga akayijyana iwe. Ndavuga iwe, ngira ngo muri kubona ino foto nshyizeho, icyo bakita ikigega. Hanyuma agafata ya hene akayirebesha mu munwa w'ikigega, akivugisha ati: "Nabuze icyo nkurisha." Bivuze ko mu kigega nta kintu kirimo, yabuze amasaka cyangwa se uburo bwo gukuramo umutsima. Icyo gihe iyo hene barayirekaga ikagenda, ariko nta kundi byagendaga, ntiyamaraga kabiri yabaga yapfuye, babaga bayiterekereye nabi. Kirazira rero kikaziririzwa kurebesha ihene mu kigega, hanyuma ukavuga ngo wabuze icyo uyirisha. Nari nanze kukivuga, ariko ndakibabwiye, nkibabwiriye kugira ngo ntimuzakorere iryo shyano, ni ikintu kibi cyane. Umuntu utunze ihene nanone kandi ntiyakwishima ngo avuge ati: "Aha ngewe mfite ihene y'imbyeyi nziza." Ubwo ni ubutindi mu bundi, kuko iyo uvuze ibintu nk'ibyo ngibyo, reka mbereke ihene iri konsa. Murabona ngiyi ihene yonsa, murabona ko nabwo rwose biba ari ibintu byiza, ariko mu Kinyarwanda ntabwo wayishimira ngo uvuge uti: "Yegegegege, nifitiye ihene nziza yonsa." Iyo ibyo bintu bivuze, uba wisuriye kutazigera ugira inka z'imbyeyi. Ihene rero nazo burya ni amatungo meza kandi zagiye zigirira abantu akamaro, ariko ngizo zimwe muri kirazira zazo. Ntabwo nareka kubabwira yuko ihene y'inyagazi iyo yuriye inzu bakagira batya bakayibona, nta kindi bayihemba, bahita bayica amatwi, kuko ibikunguye, hanyuma bayica amatwi ikaba iziruye icyo kintu. Mbibutse bantu mujya mugura amatungo, ntimugakunde kugura ihene zikuze, kuko ziba zishobora kuba zirimo amahagiro atandukanye. Ariko nimwibonera iyo baciye amatwi, muzamenye ko yakoze iryo shyano ryo kurira inzu gusa, hanyuma bagahanura iryo shyano bakoresheje umushyo, bakayikuraho insongero z'amatwi yayo. Iyo umuntu ashaka guhindura ihene ye yabyaraga amasekurume ngo itangire ibyara amanyagazi, nabivuze mu biganiro bwatambutse mu minsi yashize ko igikoresho bifashisha mu Kinyarwanda mu guhana amahano nk'aya ngaya ni amatovu. Bayikubita amatovu, hanyuma igahindura icyo yabyaraga, ubutaha iribwiriza ikabyara amashashi. Umuntu rero iyo afite isekurume y'ihene, iyo agira ngo ayibage, muzasanga wenda naravuze ngo ni ukuyica, ariko. Burya iyo uvuze ngo umuntu agiye kwica ihene, uba ushatse kuvuga ko ari gukora urugomo, kuko icyo gihe aba agiye kuyibuza kubaho. Nta kintu, mu mbabarire gatoya, nta kintu cyumvikana abikoreye. Mu Kinyarwanda cyiza rero, iyo umuntu afite itungo rye akaba ashaka kurirya, avuga ko agiye kuribaga, ntabwo avuga ngo agiye kuryica. Iyo rero umuntu afite isekurume y'ihene, hanyuma akagira ati: "Mureke nyibage," hari ibyo yagombaga gukora kandi bitoroshye. Ndagira ngo mbivuge nitonze, kandi ahari ndanabisubiramo kugira ngo mwumve uko bikurikirana. Yarabanzaga akayiterekereza inzuzi, agakora umuterekero w'inzuzi. Iyo yabaga abonye izo nzuzi zitari kwera, yaragendaga agatambika isekuru. Isekuru narayiberetse ubushize, ariko reka nongere. Isekuru hari aho nayibonye muri videwo, reka nyibereke. Ngiyi isekuru, murabona, ngiyi isekuru, dore umusekuzo nguwo. Iyi ni isekuru mwabana mwe. Ikoreshwa rero mu kubona ifu ku myumbati, ku bunyobwa n'ibindi. Ubona akayunguruzo ntabwo napfa kukabona, ariko akayunguruzo abana murakazi batari bake, bakita tamis mu Gifaransa. Ngako niko bita akayunguruzo, ariko siko ngambiriye kuvuga. Ahubwo iyi sekuru muri kureba hano, iyi sekuru ntabwo umuhini wawe ari ngombwa. Yo barayifata bakayishyira mu marembo. Ubwo ni muri cya gihe inzuzi zanze kwera, ubwo zabaga zirabuye. Bamara kuyishyira mu bikingi by'amarembo, noneho bakayitambuka. Wamara kuyitambuka, ya hene ukayifata ukayica uko ubishaka, ariko byabaga byiza iyo utayishe agashinyaguro, ukayikubita nk'ikintu, cyangwa se abazi kubaga, ibyo kubaga murabizi. Narinyuze nti abazi ibyo kubaga muzi uko bigenda, ariko ugiye kuyibaga waravugaga uti: "Ubonye iriya nyana y'imbwa ngo iranga ingoma." Icyo gihe ibyo wabaga ubivuze kugira ngo za nzuzi zirabuye zitazagira icyo zigutwara. Mbese ukavuza uti: "Mwa nzuzi mwe, nubwo mwari mwanze kwera, ihene ndayibaze kandi ntacyo bizantwara." Aka kajambo rero wagombaga kukavuga umaze kurenga ya sekuro. Wamara kuyirenga, ukaba wishe ya hene. Wamara kuyisonga, ukavuga uti: "Ubonye iriya nyana y'imbwa ngo iranga kwerera ingoma." Icyo gihe iyo wabaga yanze kwera ingoma rero, wabaga ubwiye inzuzi uti: "Ntimuzandenganye, ntabwo ari njyewe rwose, iyi sekurume yari inkunguzi, niyo yizize." Ntacyo rero wabaga ugitwawe na za nzuzi warenze ku byo zakubwiye. Ngayo nguko rero, ngayo nguko. Reka mbararike, ubutaha tuzavuga ku by'umuntu n'utundi dusimba, kandi dusubikiye kuri kirazira y'134. Ubwo rero tuzakomeza n'ubutaha tureba ku bindi. Ntabwo twafata ibice bibiri birenze bibiri mu kiganiro kimwe. Ubutaha tuzavuga ku muntu n'udusimba tundi tunyuranye. Inshuti z'Ijwi ry'Urugwiro, mbere y'uko nsoza, reka nshimire cyane Uwase Immaculée udukurikira, akatugaragariza, akandika kuri RTV, agatanga ibitekerezo, kandi nawe nkushishikarize kuzabikora. Gatesi Marie Aime, Kabazayire Tasienne, Umurungi Justine na Bagirinka Cecile, mukomeza kudukurikirana, mukatwereka rwose ko mukurikirana ibiganiro. Alice Mutako na Emeline Karigirwa ndetse na Niragire Perusi, ni abadamu cyangwa abakobwa, simbizi, ntabwo mbazi neza, ariko nkunda kubabona bagize icyo bavuga kuri IRTV Ijwi ry'Urugwiro. Nejejwe no kuba barahisemo nabo kwiyandikisha, kuko nabakuye amazina yabo mu biyandikishije ku bagomba gukurikirana ibyanditse kuri IRTV Ijwi ry'Urugwiro. Mbibutse ko mudashobora gusoma ibyanditse kuri IRTV mudabanje kwiyandikisha, kandi kwiyandikisha biroroshye, bituma niyo tugize ikintu twandika ako kanya uhita umenya ko twacyanditse. Nta yindi mpamvu, si ukubagomwa ibyanditse kuri RTV, nta n'icyo bitwaye kwiyandikisha. Mbashimiye mwese mwabashije kwiyandikisha, kandi ubutaha nzababwira n'abandi nabo biyandikishije ndetse bakabigaragarisha gukomeza gutanga ibitekerezo. Ndabashimye cyane, kandi mbibutse ko ahagana hasi ndaza kubereka aho ibyo nabaganirije nabyanditse kuri URTV, kugira ngo abashaka gutunga izo nyandiko no kongera kuzisoma no kuzisesengura no kuzisobanukirwa muze kubona aho mubikura. Tubemera kubikoresha mu. buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko cyane cyane mugamije kwigisha urubyiruko no kuguza urugwiro no gutoza umuco mu bakiri bato. Ngayo nguko rero, reka ndeke mwumvi imyugiri n'imiziki itandukanye. Ikiganiro twari turimo cyari wa muco wacu muri uyu mugoroba. Ndi Andre Saka, radio ni RTV Ijwi ry'Urugwiro, sauti ya Kirafiki, ndi Paris mu Bufaransa. Mbashime cyane mwe mwadukurikiye kuri YouTube n'abadukurikira kuri radio, namwe mwadukurikiye mukoresheje telefone zanyu ntoya, mwese muri inshuti z'akadasohoka. Naho ubutaha, bye bye. Hambere mu mateka, hambere mu muco wacu mu ngo, hambere ahangaha. Ikiganiro mugezwaho na Andre Saka kuri IFTV Ijwi ry'Urubyiruko. Hambere burya nta mukuru utagira mukuru we. Hambere hawe ntabwo hari hambere ntahanjye, kandi ntihari no hambere he. Hambere, ikiganiro wisanzuramo.